Turi kumwe n'abanyeshuri bo muri Kaminuza y'Ikoranabuhanga n'Ubugeni ya Byumba, UTAB, mu kiganiro nyuma y'umuganda rusange wabaye w'iyo INITEK, aho bakoraga imirimo itandukanye harimo gukupakupa ibyatsi mu kigo ndetse no kugeza gukora amasuku ajyanye no kwirinda malariya. Ndi kumwe rero n'umunyeshuri uhagarariye abanyeshuri ba Math na Geography. Twakwakiriye, nyakubahwa. Murakoze cyane. Watangira wibwira abantu turi kumwe aha ngaha n'abaza gutega amatwi imbere Menye Mbande TV. Amazina yanjye nitwa Bonani Gad, ndi sepa Math Geography na Math and Geography Main Tech. Yego, turi kumwe kandi n'umukobwa mwiza, nawe yakwibwira abaduteze amatwi. Murakoze, nitwa Ndayishimiye Divine, nanjye niga muri iyi kaminuza Icyongereza n'Ikinyarwanda muri education. Urakoze cyane, Divine. Twishimiye kubana namwe rero uyu munsi. Twagira ngo mutuganirize, mutubwire ukuntu umuganda w'uyu munsi wagenze n'uburyo wakozwemo nk'abanyeshuri bo muri kaminuza, by'umwihariko Main Tech 25 dufite ubumwe ndetse no gushyira hamwe nk'abanyeshuri. Murakoze, Gadi. Mbere na mbere, ishusho y'uyu munsi, ukuntu umuganda wari umeze, hagiye hagaragara ubwitange bw'abanyeshuri bugiye butandukanye, aho twakoze ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye, harimo nk'uko mwagiye mubibona, harimo kugenda dukupakupa ibyatsi byatezaga imibu ahangaha ndetse n'umwanda. Hagiye hagaragaramo ibindi bikorwa byinshi by'urukundo, ndetse haje no kuganirwaho byinshi bigiye bitandukanye, harimo kuba twaganira ubw'imibereho myiza y'abanyeshuri ba hano uko igomba kujya igenda, ndetse no kuba twafatira hamwe imyanzuro igiye itandukanye kugira ngo turusheho kugira ubuzima bwiza, ndetse nk'abanyeshuri ba Main Tech muri rusange. Yego se, Divine, umuganda w'uyu munsi wabonye ute? Umuganda wa mbere wa Main Tech, igikorwa cya mbere gikozwe muri kaminuza n'abanyeshuri bo muri Main Tech. Murakoze, nka Main Tech nyine byari byiza kubera ko ntabwo byari bisanzwe, ntabwo byari bimenyerewe, ariko byagaragaye nk'igikorwa kiramutse gikomeje cyarushaho kuba cyiza kandi kikubaka ubumwe hagati y'abanyeshuri na INITEK mu buryo bw'umwihariko. Barakoze cyane. Muri rusange wakibonye ute? Hakongerwa iki, hakorwa iki kugira ngo kaminuza yacu irusheho kuba nziza, ariko kandi n'isuku ikomeze kuturanga, by'umwihariko n'ubumwe bwa Main Tech 25? En fait, icya mbere ni ubukangurambaga, kubera yuko bigaragara ko hari abatabimenye, ntabwo habayeho ubwitabire bwinshi, ariko nyine hashobora gukorwa ubukangurambaga, bifite ikintu byakongera, kubera yuko nyine nabyo biba bikenewe. Ntabwo twaba mu kigo kidasukurwa cyangwa kitagaragaramo ubushake bwacu cyangwa umurava. Ni ngombwa rero, kubera yuko bigaragaza yuko twitaye ku kigo cyacu, atari ukwiga gusa, n'ibindi bikorwa twagerageza. Yego, arakoze cyane Divine. Gadi, mubona ari iki twakora kugira ngo kaminuza yacu ikomeze kuba nziza, ku buryo iba ku ruhando mpuzamahanga, bose bazajya baza kureba kaminuza ya UTAB, atari mu bwenge gusa, ndetse no mu isuku? Mbere na mbere, murakoze. Ikintu ndacyakorwa se cyangwa cyakongerwa ni ukuba twakorera hamwe nk'abanyeshuri, hakongerwa ubukangurambaga mu bintu bigiye bitandukanye, harimo gukorera hamwe ndetse no gufata ingamba zikomatanye mu buryo bwo kongera ibikorwa bikorerwa kuri kaminuza, yakaba ari nayo mpamvu yatuma harushaho kuba twatera imbere mu buryo bugiye butandukanye, ndetse hakagira n'ibizamuka mu bikorerwa hano kuri kaminuza ya UTAB. Ngize amahirwe wanize geography. Muri iki gihe rero cy'imvura idasanzwe y'ukwezi kwa gatandatu tugiye kujyamo no kwa gatanu, nabonye baratanze ingengabihe y'imvura. Ni iki wasaba yaba kaminuza ndetse n'abaturage muri rusange kugira ngo twirinde ibiza bishobora kubaho? Mbere na mbere, ikintu nasaba aba ino kaminuza ndetse n'abaturage muri rusange, harimo kuba batera ibiti bifata ubutaka, kuko urumva muri iki gihe cy'imvura hariho kuba ubutaka bwakoroha, hakaba habaho gutemba k'ubutaka, ndetse bakaba baca imirwanyasuri kugira ngo bafate amazi aturuka ku mvura, ndetse no kuba kaminuza ubwayo yashyiraho ibigega bifata amazi mu buryo bwo kwirinda ingano y'amazi atemba menshi. Okay. Urakoze cyane, Gad. Tugana ku musozo rero w'ikiganiro cyacu uyu munsi, twagira ngo tubaze mwese muri rusange. Uyu munsi. Twagize abantu benshi batandukanye baje kureba ibyo twakoze, ariko se kandi nk'abanyeshuri ni iki mwasaba noneho kaminuza yakora, kandi nayo ni iki mushobora gukora cyatuma kaminuza yacu itera imbere muri rusange? Ikintu nyine twakora cyaha motivation kaminuza ni ukugaragaza ubwo bushake no kwerekana yuko dufite imbaraga zo gukora ibindi bintu bitari ukwiga gusa no gukora uwo muganda, hanyuma nabo bakadushyigikira, bakaza kureba n'ukuntu tubikora, bakaduha motivation. Murakoze. Tugize amahirwe rero duhise tubona umunyeshuri uhagarariye abanyeshuri bo muri math, aranyibutsa, yitwa Colonel, ibindi arabisobanura kugira ngo adusuhuze muri rusange. Muri aho? Naho neza. Yego, watangira wibwira abakurikiye ikiganiro Menye Mbane TV, hanyuma uyu munsi twagize n'umuganda wa Main Tech, ukagira byinshi usobanuraho. Murakoze. Amazina yanjye asanzwe nitwa Twiringire Jean Claude cyangwa se Colonel. Ndi umunyeshuri muri Biology and Geography, Education in the Biology and Geography Department of Science. So, uyu munsi twari dufite umuganda nka Main Tech, gusa ntabwo nabashe kubonekamo kubera ibindi bikorwa bya kaminuza. Gusa icyo nashishikariza abanyeshuri muri rusange ni ukwitabira umuganda, ibindi bikorwa bya kaminuza ndetse na Main Tech muri rusange, kugira ngo tugaragaze ubwo bushake ndetse na initiative and engagement in social works. Yo, murakoze. Urakoze cyane. By'umwihariko rero twakonye tugukeneye, tukagira ngo ugire inama muri rusange ubwirinzi kaminuza ishobora gukora kugira ngo dukomeze kubimeka kaminuza ifite isuku ariko nanone ikeye. So gahunda wenda y'umutekano cyangwa se y'isuku muri rusange, icyo nasaba kaminuza ni kongera kumanaginga fence iri around the university, wenda bakubaka, bashobora kuba bakubaka gate cyangwa se ikindi gikorwa cyose cyatuma nyine security yiyongera. Ikindi kijyanye n'isuku muri rusange ni ugushyiraho gahunda se cyangwa se yitwa UTAB Green, UTAB Green ifite isuku, natwe abanyeshuri twabigiramo ubwo bushake. Ikindi bakongera n'izindi nyubako, déjà hano hari inyubako n'isuku iriyongera. Ibyo bya motiva ndetse bikana-improvinga the way of security and clean. Turagushimiye cyane rero, nyakubahwa Colonel. Ciao ciao. Murakoze cyane. Yego, turabashimira rero mwese abari bakurikiye Menye Mbane TV. Mwakoze cyane. Abazabikurikira ikiganiro ndizera yuko kizabanyura. Iyi ni kaminuza rero y'ikoranabuhanga n'ubugeni ya Byumba, UTAB, mu kiganiro na Menye Mbane TV ndetse n'abanyeshuri ba Main Tech bakoze uyu munsi igikorwa cy'intagamburuzwa, igikorwa kidasanzwe. Duhawe rikamu rero abazaza bose kwiga muri kaminuza uyu mwaka, cyane cyane abameye baje gutangira ku munsi wo kuwa mbere, kugira ngo bazaze basanga May ndetse na kaminuza yacu ya UTAB ikeye kandi ifite isuku. Turabashimiye.